urumva na Degore ariho na kakajagari kari kariho kavugwaga abantu bata kugira ngo Sekamana azeho batangire kunugwanurwa hari n'abanuganurwa bavuga bati ibi izingoma zo kuyobora kwa abasivile muri Ferwafa birarambiranye baravuga bati ntihagarukeho nibuze uwabayeho umusirikare cyangwa umusirikare ayobore Ferwafa abasivile bafata kuri bakanga no kwegura bako nabo babatorokera urumva abasivile baragenda bakikanye Degoroza ukuntu yazengereje abantu buri azegereje ndaragiye ubabaye ndi afan nyuma ya kazura nawe yareguye bose bavuga ko ari impamvu zabo bwite harya sizawe byagenze gute siza ndumva yararangije manda ariko ariko yigeze gushaka kwegura igikombe cya Afrika ngo barebe uko ngo bimeze ngo acyakiye ngo aragiye oya igihe Rwanda rwajyaga mu gikombe cya Afrika ruvuyeyo ndumva hari igihe byavuzwe kuri radio Rwanda yari imwe icyo gihe ko yeguye bati nagaruke nagaruke arongera arakomeza gusa ariko we yarangije manda icyo gihe yaje kugeraho arangiza manda ndumva yararangije manda ubwo rero nicyo umuntu yibaza twagerageje twakoze iyo bwabaga kugira ngo tubazanire ijwi nkuko bisanzwe mu kiganiro cyacu duha umwanya abanyiri ubwite ariko umuntu wese ukozeho no kugera ku badafite umwanya hari umugabo wiyamamarizanyije na Sekamana hari amafuti arayavuga no kuva kera yitwa Rurangirwa ru rwose yatubereye imfura aravuga ati mu byihorere bo ikigaragara makuru ariho nuko abanyamuryango urumva nibo yanandikiye Sekamana Jean Damascene bivuze ko ari nabo baramushyizeho ubundi ni nabo ba mbere bakabaye bakora reaction kuri ubu bwegure ko babwakiriye bitewe n'uko nyine aribo bashyiraho uwo muyobozi bakaba banamukuraho igihe runaka nibo bagenzura imikorere ye nibo bamenye imikorere ye nibo bagakoze iyo reaction bakavuga bati ubu bwegure tubwakiye dutya byagenze gutya na gutya ariko amakuru ariho bivuga ko ngo buri munyamuryango wese yasabwe guceceka yawe gasopo kutagira icyo abivugaho kugira icyo abivugaho twifuje kuvugisha n'umunyamabanga abwira abanyarwanda hagiye gukurikiraho iki niba ugiye gukomeza kuyiyobora nk'uko n'ubundi ayiyoboye cyangwa hari ikindi amategeko ateganya ntabwo yatwitabye umuvugizi umwungirije niba tubwiye ko amategeko kuko ni n'umunyamategeko Jules Karangwa nawe ari kutifuje kutubwira byinshi kubwo ugiye kuyobora ari Habyarimana Marcel Vice President wari wungirije Sekamana ntabwo yatwitabye nawe muri rusange usibye ko yanditse ibaruwa nyine ubwo bundi sinye ubwo iyo baruwa niyo turaza kuyisesengura nayo tugenderaho ko muri iyi minsi football irimo uyimusaba ibintu byinshi agomba kwita ku muryango we reka tubanze dusubira inyuma gatoya turebe ubu buyobozi turebe ubwabo banjirije turebe uyu mupira wacu turebe ibyo bemereye abanyamuryango turebe ibyo bemereye abanyarwanda turebe bimwe mu bibazo byagiye biranga ingoma ye ubundi turaza kumenya tunarebe nuko bashyirwaho tunarebe nuko bashyirwaho nuko bagenda turebe n'impamvu kuko ubundi ahandi bareke guhora batubwira ngo umuryango kuko abayaje abize kuko ahandi nko muri za Kongo n'ahandi mu bihugu bitandukanye abanyamuryango iyo umuyobozi ariho rimwe na rimwe bakababona hari bitagenda neza barasakuza rimwe na rimwe bakaba banagira uruhare kumukuraho ariko twebwe kumva ni big announcement n'abanyamuryango b'ubwabo baba batazi ibijya mbere batazi umuyobozi se aregura icyo baba bazi ni umwiryano uri hagati yabo gusa ariko kuvuga ngo turagira uruhare rwo kuvuga ngo aravaho cyangwa turanenga ibingibi kugira ngo aveho urabizi ya mashyamba ajya muri Kenya reka mbyite gutyo muri Kenya bakakubwira bati twebwe tuzatoroya abandi bati tuzatoroya bati turabona bitagenda neza mu Rwanda bisa naho abanyamuryango baba batazi ibijya mbere aha hari ku itariki ya gatatu mutwemere dusubira inyuma ubwo yararimo yiyamamaza mu mujyi wa Kigali muri imwe muri hoteli iri rwagati muri uyu mujyi muri 2018 avuga ko umupira aramaze igihe yarawuretse ndetse nibyo aje gukora muri rusange periodi nari mbirimwo icyo gihe kubera igihe twari turimo kubifatanya uretse nibyo twafatanyaga na byinshi
ewe n'ubuyobozi ngira ngo ubwo akarere wasangaga wakayoboye kandi utari umuyobozi wako kubera igihe twari turimo ariko ibindi bimaze gusobanuka nica yakazi yanjye ntiyanyemereraga kugira ngo nongere tekereze kuza hehe kuza muri Ferwafa ngo nk'ikipe kinga Kiyovu ikomeye ibigusabye bavuga ngo uze kandi icyo gihe byarashobokaga kubera ko ninacyo gihengera ngo na Fandekazura yiyamamaje kwiyamamaza n'ibyari kunamira ariko nica yakazi kanjye na conscience yanjye professionnelle iyo ntari mu kintu sinagishobora kuvuga ngo kandidatire yanjye narizanye kubera ko iya Dogore ayivanyeho kubera ko ipfuye nakubwiye ngo biranashobora ko igihe wagizemo uruhare kugira ngo ibyo bipfe kubera ko rimwe na rimwe usanga ibintu n'umuntu akuyobora ntuvuga ngo ibibazo niko biteye ibyo bavuga nibyo ariko ibintu byabaye igitotsi mu bantu gukorana n'umuntu mushobora kwicana ukamuha advice ubwo haba hasigaye n'uvuga ngo pièce de rechange no voye iyo uri committed rero njyewe kubagera nari committed mu by'umupira kandi noneho aho bigeze imbaraga umuntu abasigaje uri committed mu kintu nubwo warafashe decision rimwe na rimwe urarivashinga kubera ko ushobora gupfana gahinda cy'ikintu kitakozwe neza wumvaga hari contribution yawe washyiramo sivuze ko nzasakisidinga ariko nibaza ko analyse nakoze nkabireba hari ikintu nenda kongeraho ndi convinced ariko bizaturuka kubo aho komanga hirya no hino ibyo ko kutagaruka kuri stade n'ubwo kutabisubiraho hari periode nihaye yari taragera ubwo nidejeje kwiyamamaza ya periode nihaye kuzagaruka kuri stade itaragira sinavuze ko nari navuye imwe burundu nabwiye ko hari periode nihaye kudasubira kuri stade nakubwiye ngo hari ikibazo numvikanyeho n'abantu bituma nkwagarika imipira imwe imwe kujya kuyireba izo mpamvu nizanjye bwite kuko nibwo ukunda umupira ukiyima kujya kureba haba hari ikintu urumva icyo mvuga naye nihaye imyaka igera kuri 20 ariko yari itaragira iyo periodi yari itararangira ntabwo yo commitment yanjye yo nishyize mu kintu iyo kitararangira mba numva nicuza impamvu nishe gahunda yanjye ariko uyica kubera izindi nshingano ubona ko ziri ngombwa ziruta ya decision ya inyungu za bose rero nizo zatumye breaking ni intorwa nza breaking that decision kubera ko mbona ko abanyarwanda banyizeye banyemera ko hari cyo nakomeza kubakorera n'uze ni decision y'umuntu ariko decision y'umuntu ishobora gukurwaho na decision rusange ishobora gukurwaho nuko ubona ibintu ibyo bya Dogore uvuga sinategereje ko bigira ariko no gufeyiringa kumubwira ngo anayivaneho ntabwo ari we nanjye mubabwiye ngo yivanemo nagize muri ndi mubwira ndi biriho birapfa reka turebe uko tu kuko ushobora kubona akora neza abantu batakwiyumvamo bo nibyo ukora neza bashobora gutuma byangirika murabyumva iyo abantu hari impamvu yatumye batakwiyumvamo muri ibari iba yamaze kuba ikibazo ariko se waza kwiyamamaza nta kizere wifite ubuzi gukina n'umuntu ni nk'uko wavuga n'ibya bindi ni nk'ugukina umupira w'amaguru reka tubye dufata ibyoroshye kuvuga ngo noneho ngo singiye kuri stade kubera ko apere iri buntsinde cyangwa singiye iyo uri umusiporutifu sore iyo uri umusiporutifu wemera gutsindwa uretse n'umusiporutifu gusa niyo wemera ko hari uwundi wakurusha ntuhita uhagarika kuko uba wumva ko hari icyo ukeneye gukora ubundi umuntu yitoza kubera ko hari icyo agize gute njyewe nitoza kubera ndiyamamaza kubera ko hari icyo numva ashaka gukorera abantu umugabo waje avuga ukuri kwinshi bamwe turavuga tutese uyu mugabo araza kuyobora iyi Ferwafa na mafia tuyizimo nuko kuri kwe ati nari nihaye imyaka 20 ariko ntabwo igeze nje hashize 18 umenye haragiye kongeraho iyindi yarasigaje muri manda ye bikuzura noneho ya myaka ikanarenga yewe nibyo yatanze mu ibaruwa yavuga ko ari imbogamizi za kandi kaza afite nabyo yari yabyirengagije ati nubundi hari ikintu ufitemo ubushake cyangwa se ushaka gukora ntabwo ibyo kandi kaza ufite byakubangamira ariko uyu munsi niba mwabonye ibaruwa ye bayibonye ko ari byo byabaye
ingingo nyamukuru cyangwa se impamvu nyamukuru yatumye ngewe discourse zase kamana ndazumva ndazizi nuko nyine cyandikwa kiba cyanditswe kandi kikandikwa go tukacyakira uko cyanditswe ariko ngire nzi ko habaye bishoboka hakaba nk'ikigano nitangaza makuru byanze kunze cyarangira tumenye impamvu nyamukuru yemeye kutuvugisha yemeye kutuvugisha ishobora kuba yatandukana n'iyi ngiyi ntabwo abeshya cyane ntabwo abeshya cyane rekubwira ati jewe ibi nibi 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 reka tuza turebe ku ngoma ye niki cyayiranze ubundi ninde muntu kuko ariko twibutsa gakye kwezi kwa kabiri niwe watangiye kwibutsa gakye ari kugaruka kuri De Gaulle wumvise agaruka cyane cyane kuri De Gaulle avuga ati nshobora kuba nanjye ari ngewe wagize uruhare mu kugira ngo kandidatire yayikureho twibutse ko uwo De Gaulle yakomokaga ngo mu ikipe byitwaga ko ngo akomotse mu ikipe y'intare nyine niho ibyo mu Rwanda binayoberana muri ibyo by'umupira w'amaguru umuntu yavuye muri APR yageze mu ntare yageze ate uyu na Sekamana Jean Damascene nawe ngo yaje akomoka mu ntare niba mbyibutse neza kandi ubwo ngo yari yaranyuze no muri Bugesera yemwe ngo yari yaranyuze no muri Kiyovu nuko nguko ubwo urumva ko basaga naho bahuriye mu ikipe y'intare nabundi n'abakandida baturutse muri ekipe muri ikipe imwe y'intare ariko kandi niba mwana byumvise neza mu byo yavuze yavuze ko rwose yagiriye De Gaulle inama ati niba abantu batagushyigikiye nubwo ibintu waba ubikunda bashobora gutuma ubikora nabi ati wabyihure ubwo urumva ko havuyeho umukandida umwe wo mu ntare n'ubundi hakazamo uwo mu ntare mujye muvuga ibintu mu mazina yacu none surajya reka tuze ibyo ni nabyo bibazo byose birimo bitwipira nyine birimo bitwica abantu banyura reka tuze tubyinjiremo byose ahubwo noneho mbibutsa ko turi kumwe n'abafatanye bikorwa turi kumwe na Snacks za Didos izi Snacks ni nziza cyane kuko zinaherekejwe na promotion ya Eat and Win kuko uragura agapaki ka 200 kwa bushishura kwa bushora gutomboramo izindi Didos cyangwa se amafaranga 500 cyangwa 1500 yewe igihembo nyamukuru ni miliyoni ariko kandi nyine ziranaryoha kandi n'abacuruzi bazicuruje barunguka kuko urangura ka bitarata 5 ndavuga gakarita ukavanamo 10,000 ubwo bagiye no kunywa ka cyayi amasaha ndabona yageze mwibuka amajyane ya Santangawizi hirya no hino mu gihugu muri za butike mu masoko mu maguriro hose muri za supermarket ayo majyane arahari na majyane meza cyane akoze mu bimera harimo mu cyayi harimo umwenya abantu basanzwe bafite ikibazo cyo kurwara igifu yabanywe andi majyane amajyane ya Santangawizi nicyo gisubizo turi kumwe kandi na Airtel muri pake yabo yayisanzuraho ufite ijana muri telefone ugahabwa iminota 40 uhamagaza ku mirongo yose nugukana akanyenyeri 255 akanyenyeri rimwe urwego ushobora kandi no gusa no guhitamo pake y'ijana 50 ndetse ni ya 200 iyo ni pake ya Airtel ya isanzure ngo rero nababwira iki Nimuhitemo pake ya Airtel. Mukomeze ariko munakarabe mudukomeze twirinde dukomeze ingamba zo kwirinda isabune ya sawa yabigufashamo cyane ariko by'umwihariko abantu bafite ikibazo cy'uruhu rwabananiye ibishishi ibiheri iyi sabune ya sawa niyo shwadiro niwo muti mu mabutike yose irahari mu gihugu no hanze yacyo mudukurikiye live kuri YouTube channel ya Flash TV Rwanda amagambo atatu Flash TV Rwanda ubwo ndabona rwose n'abarimo baduha ibitekerezo ubwo banabinage no kuri za Facebook hose no ku murongo turaza gutanga nyine kugira ngo kuko iki ni ikintu gikomeye frame bisaba ko biriho biriho tayari buri wese aha inzira zose mutubwire iki ni ikibazo kiri mu mpira wacu Sekamana rero yeguye nyuma y'inkubiri navuga yo guhangana hagati ya ministeri ndetse na Ferwafa iki ni kimwe mu bintu ndimo mbona hafi nubwo bimaze igihe tubigarukaho kenshi twagiye tubigarukaho cyane cyane ku mitegurire y'amavubi n'ibindi byagiye bibanza guharazamo na dosiye ya Makinsira ariko siwe ariko yaraje aravuga ati iyi kontaro nabwo yazanye irimo amafuti yazanye mu kuri gwe irimo amafuti ministeri mwayisinye na Ferwafa na ubwe harimo amafuti yarabivuze icyo gihe ministeri yari iwacu haza ikindi kibazo cy'umutoza Mashami Vince
nibwo twavugaga tuti hari ubwo bigaragara ko ministeri iri kwivanga mu miyoborere y'amafederasiyo, ariko nanone none se ministeri iricara irebera ibyo bintu ibyabaye kuri Mackenzie byongere bibe cyangwa irafata umwanya noneho yinjiremo mu gihe nabayoboye Ferwafa nyine bemeza ko ibyo byabaye yari amakosa. Uretse nibyo ariko kandi hari n'ikindi kiri kugarukwaho cyitwa audite. Audite nayo ngo iravuza ubuhuha, kuko ngo hari ibyagaragaye ko amafaranga ngo yakoreshwaga nabi. Audite ya mbere yari yakozwe ndetse ngo bagirwa inama yuko bagomba guhindura imikorere, hanyuma ngo barongera baza gukora indi audite, ariko ngo bigaragara ko mu byukuri ya mikorere nta cyahindutseho. Ibi nabyo ngo bivugwa ko ngo ni bimwe mu bivugwa nyine muri ayo makosa yiryamye aho ngaho muri Ferwafa, ngo bivugwa ko nabyo bishobora kuba byagira uruhare muri iryo yegura, kuko nanone ni kenshi twagiye tuvuga ibintu bijyanye no gukoresha amafaranga nabi muri Ferwafa bakaka ministeri. Ndetse urabyuka igihe u Rwanda rwajyaga gukina na Cape Verde hajemo icyo nakwita miscommunication mu bijyanye no guta cyangwa se sinzi uko nakita, gukorana nabi hagati ya Ferwafa na ministeri muri uko guhererekanya amafaranga no kuyasaba, bituma amavubi asa naho ahungabanye. Nyamara ariko kandi bikavugwa ko byaho Ferwafa n'ubundi yabaga yayakoresheje nabi ayo yabaga yasabye na mbere hose. Ibyo byose rero biraherekezanya bikaba ibyakekwa ko byaba impamvu zo kwegura. Ubundi ikibazo nanone umuntu atarabonera igisubizo, Sekamana yeguye cyangwa yegujwe, kuko hari bimenyetso kubegura ubu yibaye federasiyo ya gatatu. Ndabizi neza hari n'izindi federasiyo ziri buze gukurikiraho. Wigeze no kugikomozaho uti nyamara oya na PS Shema Maboko Didier mu nama y'inteko rusange ya Komite Olympique yaravuze ngo ntabwo tuzemera imiyoborere mibi mu mafederasiyo. Abantu bavuga ngo turivanga ni inshingano zacu, avuga igihe kigeze ku minota 40 ababwira bose bari kureba hasi. Ikikwereka ko amafederasiyo ameze nk'ari kububa no muri inama igiye gutangira inama ya komite olympique PS Shema Maboko Didier yafunguye inama, munyabagisha arangije aravuga ati rero mureke tufata akapoze gato duherekeze umushyitsi. Shema Maboko arambwira ati ndahari muramperekeza njye ndahari turagerana saa 12. Kuki mucaka kunyirukana mu nama? Urumva hari ikintu cyo kwihishahisha hagati yabo bantu. Ubwo habanje vore buriya vore ntimugire ngo ntibayikozemo. Urumva sha none se amatora ntaba yarabaye inyo bapanga amatora bakabwira ati muyareke. Hakurikiyeho komite olympique, hakurikiyeho Ferwafa. Aha rero nkavuga nti muri iyi nkubiri Sekamana yeguye cyangwa yegujwe? Kuko nkamenye abagisha we byaragaraga ko yegujwe niba umaze gutanga raporo muri komite nationale. Erega FRM nuko ariko nanone Sekamana n'ubuntu kuri kujya no muri ibi ngibi bya bamunya bagisha nibi bya Sekamana yowe nibi byavure n'ubundi si ikintu gishya. Aho niho ndimo nibaza si ikintu gishya buriya Sekamana nuko ukuntu tumuzi ni umuntu ushobora kubona ikintu cyane ko dufite amakuru ko muri Ferwafa bari baramuzengurutse ariwe muntu noneho usigaye acecetse hakora SG ariwe wagiye aricara ahangana na ministeri aravuga ngo mashami si mushaka ministeri ndamushaka. Ibyo ngibyo byagombaga kubazwa erega no muri izi impamvu no muri iyi impamvu yatanze ubundi zagucira amarenga y'icyo kintu, kuko aravuga ati njyewe nabonye ibintu by'umupira w'amaguru bisaba kubikurikirana umunsi ku wundi bigasaba n'imbaraga nyinshi kujya kwizera kwirwara njya kubibangikanya n'ibiki nki reka ibimbe byihoreye negure. Urumva birashoboka ko mu gihe yabaye umuyobozi w'irishyira hamwe atigeze abona umwanya uhagije wo gukurikirana ibyaberaga muri iyo nzu ya Ferwafa. Ferwafa yayoborwaga na SG ntawabica ku ruhande niwe wayoboraga n'ibyo byose naho byabazwaga na ministeri
akavuga ati ntabwo noneho bigakubira ubundi ahomira kumira ariko mu minsi ishize ariko abantu batwumve neza frame ariko noneho ubundi habaheguye tariwe ubundi umunyamabanga urumva ubundi umunyamabanga nubazwe ibikorwa bya buri munsi by'akazi ka ka federasiyo ariko noneho igihe umuyobozi mukuru nka Ferwafa nyine cyangwa se president aziye agakurikirana nibi byagombaga gukorwa mu gihe runaka byarakozwe nyine gihe rero ni wo bibazwa iyo bitakozwe iyo bitakozwe mutwe iyo bitakozwe ubwo no kuvuga ngo nubwo akazi ka buri munsi kagomba kubazwa SG ariko president ntago agomba kugenda ngo yicarire aterera gati mu ryinyo avuga ngo ibintu biragenda neza kuko uwo munyamabanga ashobora kumubera amenyo ya ruguru akabivangitiranya kandi finaloma bikazabazwa nde president rega no mu nshingano za president haba harimo no kugenzura nyine imikorere kugenzura imikorere y'USG none se ubundi wa mugani hari gihe rero kuko niba minister akubwiye ngo ibi bintu muri kubyanga mushingiye kuki ntabwo president wa Ferwafa yavuga ngo ni SG wabikoze ngo niba udashaka kumutoza ngo ntibajyana mu ndege ngo niwe wohereje email yari yarazibitsi yasugira imaze amezi abiri ya Kwizera Olivier imaze amezi atatu imaze amezi abiri ngo niwe wayohereje nyuma oya wowe wabuyoboye wowe ibyo bintu dakurikirana urahagararuka bidefanda ibyo bintu dakurikirana nanone icyo ni kimwe abani se kamana ashobora kuba yeguye cyangwa yegujwe yeguye kubera ko numugabo nabonye nyine udatinda gufata icyemezo mu gihe yaba abone ikintu kimwivanye kuko wenda ngeranyije n'ubuyobozi bwari bwatambutse uretse ko nabwo nyine gusinge kuvuga ngo bwarakoraga ndavuga ingoma ya De Gaulle yari wa muntu uzirungutana muri byose ibya byose abijyamo nubwo ariko mu buryo butari bwiza mu nyumve neza nange bafunze SG urumva ukuri kwanjye kurabanguka nange bagiye gufunga bafunze yari umuntu uzirungutana muri byose ariko mu buryo butari bwiza ngaho umukinnyi yabuze lisanse De Gaulle ni ntayitanga ntari bukine urumva ngaho ikibuga ikipe stade regionale ikipe yayatse De Gaulle ati ni ntabyemeza umukino nturi bube ntubyibuka se ntubyibuka urumva yanga ko Rayon Sports inyana na Skol uwari minister niwe watanze sukuvera ngaho ikipe igomba kumanuka mu cyiciro cya kabiri njye yingi ndayimanura njyewe byanze kunze kuri inshuro rero wabonaga ko byose ari SG ubikora ni namakosa menshi yabayemo ni SG ariko nyine bijya bye byitirirwa bigomba kujya ku kumutwamo nkuru zitukwamo nkuru Efre niba wibuka icyo bimwe mu byo twavugaga ejo tuvuga kwiyegura n'ubundi rya ambasaderi mu bintu byose byabaga muri aya makosa cyangwa se muri aya mafuti twagiye tunagarukaho mu itangazamakuru tuyavuga ya federasiyo haba muri byo by'ikipe y'igihugu kugira ngo uzumve reaction ya Sekamana avuga inteko rusange yabaye azaga avunira mu mavi bikwereka ko icyo ni kimwe gukurikirana ibi bintu ibi bikorwa by'umupira w'amaguru bya buri munsi koko nkuko nabivuga nanjye nemeza ko bishobora kuba byaramunaniye icyo ni kimwe cyo kudakurikirana no kutagaragara mu bintu no guhangana n'inzego cyangwa se kamana yari yaraje kureba ibikorerwa muri Ferwafa byabaye karande koko ya hari ikintu nibaza nyine ejo twavugaga kuri munyabagisha tuvuga tuti uyu muntu wabaye ambasaderi uzi sistemu y'igihugu uzi imikorere y'igihugu bigera muri siporo bigapfira he komite olympique kugeza ubwo umuntu arwana umuhenerezo areka niho bibira kaga umuntu uyu munsi umugaba w'ingabo zubashywe mu Rwanda niyo mpamvu giye mubaha icyizere cyo kuyobora niyo mpamvu giye bamuhaye Ferwafa regura niyo mpamvu nkubwira ko hari ipfu icyo kibazo aba bantu bose baraza abo bakazura bagiye baza abo ba De Gaulle baraza babega baraza aho ibintu nibiho bihagarara n'uyu se kamana araje hari ipfu ngo bose badapfundura hari ipfundo bose badapfundura ngo baripfundure bavuga bati iri ni ryo ryasobekeranyije ibintu bituma bipfa iki nicyo kibyimba cyavengereje abantu reka kandi kitari muri iriya nzu ahubwo kirahanze ihangana kuko njyewe narabikubwiye ntabwo simple regis sorry kuvuga wenda simple ariko ni umuntu waruje tutazi mu mupira
yajya imbere ya ministeri ngo bahangane. Nge ntabwo shyigikiye ko ministeri yivanga, ariko nanone ntabwo ngewe ndabumva ko ntabwo barebera, ntabwo barebera, ntabwo barebera ibi ibirimo gupfa. Ntabwo regisi antake regisi nka regisi kuko yakwicara ngo ahangane na ministeri avuge ngo uyu tumuhaye ekipe uyu mutoza, regisi avuge ngo oya, reka nkubwire nk'ikindi, ahubwo ikibazo kiri hehe, ikibazo kiri hehe, ipfundo riri hehe. Ntabwo De Gaulle yagenda kuriya niwe head, ikibazo kiri hehe. Ntabwo kazura yari kugenda kuriya, ntabwo bari kugenda kuriya, bari kugenda kuriya. Ikibazo rero ni bashaka hano hari ikibazo. Mama none se nange mvuga ko ya nego, none se nange reka urakora ku muntu wese akavuga ati reka nange mvugire. De Gaulle ajya gusimbura Abega ngo technique yakoreshejwe niyo yamajwi mu kicho cya kabiri kuba gukora lobbying ku buryo bishoboka ubwo ari bwo bwose. Ngewe De Gaulle yiyamamaza yari amaze igihe irubavu ni naho iwabo. Urumva nagiye mu nkuru yo kwimika president w'abafana ba APR mu ntara yose y'uburengerazuba Kayiranga Vianney. De Gaulle afata ijambo icyo gihe harimo na coordinator w'abafana ba APR Kabagambe. Afande Kabagambe. De Gaulle afata ijambo ati nkanje fitiri president wa Ferwafa. Yewe ka yewe uri kuvuga ngo ari kwiyamamaza. Ibya De Gaulle byo wibivuga kuko twe twamaze amezi atandatu cyangwa niba ataratanu amatora ataraba nkuko wari ubikomojeho bizwi ko De Gaulle ari uzaba president wa federasiyo. Hanyuma ubwo nari ngiye mu buryo noneho yiyamamajemo kuko mu majwi yagiye agaragara byagaragaye ko nubundi abo mu cyiciro cya kabiri aribo bamutoye kandi uburyo kampanye yari yakozwe n'ubundi nibwo indi kampanye y'ubuyobozi bukurikiraho yaragiye kwiyamamariza nabwo bwongeye bugakorwamo bwo kujya kuryamisha abantu muri hoteli. Ibi babigaragaje nkaho ari ikosa ngo yakoze ryo kuryamisha abantu muri hoteli abashakamo amajwi, nyamara kandi n'ubundi byari byakoreshejwe ajya kujyaho ariko agiye kwiyamamariza manda ya kabiri. Wowe urabishyigikira? Oya, nibyo ndi kuvuga, agiye kwiyamamariza. Aba bantu biyamamaza bagatanga amafaranga kuba batora ribu ikurikirane, ntibazajye bigura gusa. Icyo nshaka kukubwira nuko mu by'ukuri nubwo bivuga ko ngo byagenze gutyo na gutyo umuntu aba yashyizweho bikitirirwa ibindi. Okay. None se ubwo buryo niba yararobinze abikicho cya kabiri mu matoro ya mbere agatorwa bikemerwa, yabikora mu ya kabiri ntibyemerwe, nuko ibyo ajyaho bwa mbere batari babizi cyangwa nuko igihe cyari kigeze nyine ngo aveho hajye hundi nkuko bikorwa. Uburyo bajyaho rero ubwo bwo tumaze kubona ko n'abanyamuryango baba bari aho ngaho batazi bijya mbere, ariko birazwi ko atari bo babiyobora, batazi ibijya mbere. Ikindi ugasanga abanyamuryango baricaye aho batoye umwanzuro, ubwo twajya ku mwanzuro wa Heroes na Gicumbi, ariko ubwo tutarava ku by'umutoza. Musubize amaso inyuma mwibuke ko Regisi yavuze ngo cyerekane tuvuguruza umwanzuro wa XCOM, ariko XCOM yatoye ko mashama agenda. Sekamana afunga umwuka aravuga ati nta XCOM yindi ntumizo. Mashami ibyo ministeri ivuga arakomezanya n'amavubi. Icyo mukibuka. Ikindi mwabyumvise ko yari yarihaye imyaka 20 adahari, umuntu wihaye imyaka 20 atareba umupira akaza. Uwo muntu koko ruba ari urukundo rumuzanye kumupira kuteza imbere. Ahubwo wenda reka tubone kugaruka kuri urwo rukundo tunareba. Kuko nawe impamvu atanga nanone Ephrem nawe wagaruka kazumba. Aravuga ati ngiyewe muri iyo myaka 20 cyatumye ngenda na mafuti y'abagamo. Yaraje kuyakosora biranga. Wenda hari yaraje kuyakosora biranga. Ariko nyine twese twemeranya ko nubundi. Hanyuma rero ikindi kibazo nkubaza Leonidas nawe pite. Turimo turareba tukabona hashobora kuba hari ikintu batarimo barasa kandi iki ari cyo nyamukuru barimo kurasa bagahusha igipimo, bari kurasa bakarasa abanyerondo kandi hari kandi oya jaburi kandi hari kama sibyo. Oya hari igihe oya hari ukuntu muri ibyo byo kurasa uvuze hari ukomanze hari igihe mu rwego rwo gukanga nk'abantu bakamejeje
bagira gutya bakarasa mu kirere. None ibyo byose no kuvuga ngo ntago bari kurasa mu kirere ahubwo. Ibyo byose niba tubibona guri. Sekamana niwe wari kugenda. None se ubundi icyo nibaza. Marseille we na komite yabo yose n'USG twumva muri izo ntambara nubwo ari umukozi ukora ibizamini ariko ibyo byose hari uko bigenda bakagenda ubundi hari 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 nk'ubiri de Gaulle yari yazanye yuko ngo umuyobozi ugiye kujyaho agomba kwishyiriraho abe isesa ariko noneho bamaze kukizana nyine aho byabereye imbogamizi ntibigeze ni kuko na makuru nakuriye ku bamwe muri babanyamuryango ntibigeze babihuza n'itegeko ryari ririho ryuko igihe president avuyeho asimburwa na vice president ntibarivugurura ngo bavuge bati niba buri muntu agiye kujya yishyiriraho abe n'abaho bazaje bagihana SG ayobora igihe runaka cyangwa se hategurwe inteko rusange mu buryo bwihuse n'urugero kugira ngo hashyirweho ubuyobozi ngabo Robert naranyibukije kazura agenda ajyanye na Jire habanze kaji habanze yego ngo kajire habanje kazura barajyanye iminsi ikurikiyeho oya Jire yeguye nyuma ho gato ariko nyine barajyanye niho bajyanye ariko wenda nabo baratinda ko bajyanye naba ntibaratinda wenda hari wenda nyuma y'iminsi mike na regis wenda aragenda ariko umugani kazura yarabanje cyambere ugomba kwibaza kuko kazura yarabanje kuko nyuma y'igihe gitoya na Jire aragenda ntabwo rero kuvuga ngo wenda tubitegereze nabo aragenda uremeze ijana ku ijana kwabo bantu bose bari bafite intego imwe bakabaye bazafite si team imwe ntiyamamarije hamwe noneho abari kutureba ku YouTube ijambo rya Sekamana noneho twari twarishyizeho ntiwabonye komite ye yose ntibahone nimbe na kazura ni muri cyo gihe cya kazura na Jire bo ntago bari bashyizweho bashyizweho nkuko wenda ngo kazura avuga ati ndatoranya komite nshyireho uyu n'uyu nshyiremo uyu n'uyu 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 bo bari bashyizweho nyine batorwa umwe ku wundi uretse ko secretary general we agiriyeho rimwe baviraho rimwe uretse ko secretary general we atanatorwa tubyibuke nacyo tukigarukeho nibyo nakubwiye nti ni umukozi usanzwe ariko iyo byagaragaye wese yakwica akazi ngo ariko frame rega byose bigenda byose babifite umurongo bigendera ubwo ungarukitse ku cyade ariko rero ngarutse gato ku cyade gwe nibyo ubundi byose bishingiye ariko tegore ngoranagaruka byose byampaye nka tata byange bicingiye ku kuntu bajyaho ibaze kajagari ke noneho ibaze nyine ngo tegore yaragiye wagira ngo avuye muri refresh cyangwa niba nasomye neza none se ibyo yaga ubibaza ahantu ibintu byari bigeze ibyo ibibi yajyanye ibibi yagiye akora bamunenga Godegora aragaruka. Ubwo noneho yaba yahindutsemo kuza nibyiza. Asanga nawe yagira inama Sekamana yo kwegura. Ibintu Sekamana yamubwiye aramubwira ati igendere vuba. Urwo ruhe agarutse. Ko numva urwo ruhererekane rwaba rubaye nka rwa rundi rwa pamira. Wenda nawe yagiriye Sekamana inama ati oya. Ko numva urwo ruhererekane rwaba rubaye nka rwa rundi rwa bami. Sadate we sinabonye avuga ngo bayimo. Ubwo ariko nibyo narije kuvuga ukuntu bajyaho. Ubwo ndabyibuka ubwo Godegora yajyagaho. Hari umuvandimwe witwa Mbanda. Sindi niba mumwibuka Mbanda uyu muyovu yabaye no yakubise amadosiye hasi tatura imishinga abantu bose baravuga bati ese nk'uyu nguyu yatabaye umuyobozi wa federasiyo ubundi batavuga yagakwiye no kuba minisitiri Mbanda yarakinnye yaratoje yarayoboye ibyo mu byihorere Mbanda byibuka ariko abo ntabwo aribo bajyaho none nicyo nangiye kuvuga utaragize n'imishinga presidente nibuze ngo abantu banyurwe nayo niwe waje kuba umuyobozi none ndabanza umenye ko muri Ferwafa ariho hantu honyine umukandida yamamaza ari umwe ku mwanya natorwe Sekamana dore umushinga yari afite w'abana ubu ngubu baraje abeshyire covid kuko izo division dushaka iya mbere iya kabiri n'iya gatatu turashaka ko nibura abana ava mu mwaka wa karindwi agakina muri division ya gatatu akarangiza tronko menibura akinye imikino ihagije muri iyo myaka itatu imuvana hamwe imwimurira handi wajya muri iyo nayo kuko renje y'imyaka nayo usanga iwe n'izo ntunze ibyo byose rero details tuzicara tubiganireho n'abantu bose ari nicyo nshaka kugarukaho kuvuga ngo bizakorwa bitegira ngo nicyo ndibuzeho turashaka kuzicara tukazana on board abantu bose bari mu mupira w'amaguru kugira ngo twubake iyo strategy ushyizemo n'abanyamakuru ko bafite uruhare rwabo uburyo banariza ibyo bumva n'ibyo bagomba kongera mu ngira ngo kirazagihure n'icyo wabagije
bizobanuye ko twende turi bwicare ngo duhera ho gusa ko twanavuganye na muri handova ko tugomba kwicara nabigihe tukareba ibibazo bahuye nabyo byatewe n'iki igisubizo n'iki twimukire mu bambere n'ubugize twarabivuze ariko abari muri gihe cya under 17 kubera iki ibintu bitakomeje nkuko byari byatangiye twimukire no mu babanje mbere dubabaze utari ko twigeze kugera muri kane twahageze dute imbaraga zari zirimo n'izi icyabuje ko dukomeza n'izi urumva ko iyo ugiye ugasesengura byose ukabyegeranya nibura uvanamo igihe noneho uhita ubihumeka muri ya strategy y'igihugu muri rusange ukareba uburyo noneho ukora ikintu cy'igihe kirekire ariko uzi ibibazo byahuyemo ibyatumye ibi bitagenda ibyatumye ibi bizamuka haba hari ibyo ugomba kuvanamo n'ibyo gukuramo impungenge muzishire umuntu wese ufite icyo azatwunguraho mu mupira w'amaguru tuzakora ku buryo ko atanga mu bitekerezo noneho niturangiza tujye tugenda tugira dute dukorera hamwe duhana amakuru dukorera hamwe ni naho abantu bazakora evaluation y'ibintu kureba koko niba ibyo twavuze tubikora cyangwa tutabikora inzu yubakiye ku musenyi ngira ngo sa n'uwagisubirije imwe n'ibyo ni ukuvuga na karinari ivuze mu magambo make ni nabyo bibazo duhura nabyo kuko dufite divizio ya mbere ikina n'iya kabiri ikina ariko abayikinamwo baturuka he bigenda bite biba bisobanuye ko ibintu bihera hasi guhera hasi rero niyo sisiteme twenda kubaka nkavuga ni muri shop itanu turareba ibihari turebe icyakwihutisha kugira ngo twabaze turasobanura n'ikibazo cy'abakinnyi nasobanuye ikibazo cy'abakinnyi bake kare sinzi ko waruhare nkavuga ni igisubizo ni abakinnyi benshi bagomba kubonekera rimwe muri divisioni zitandukanye hakagenda hazamuka benshi tukagira abakinnyi benshi ku isoko urumva rero udakoze ubwo buryo bwo kubakira hasi abo bakinnyi ntushobora kuzababona nicyo kinegenda kikazana porobulemu yo kuvuga ngo abantu tubanze turebe hanze buriya ngira ngo sinzi umugani ko ariko bavuga ngo ijya kurisha ihera ku nama mu kinyarwanda reka tubanze twubake ibyacu tujye tureba hanze ari uko byananiranye ariko twakoresheje imbaraga zose ibi ni ibintu tuzagenda tuganira ariko kubaka duhereye hasi byo mu byo twihaye mu ndego byo birimo nabyo tugomba gushyiramo imbaraga hakiri kare amategeko ubwo reka tugeremo tuyasome turebe nimba atishwa ahatajyanye n'igihe tuvuge ngo twubake ibijyanye n'igihe ibitajyanye n'igihe turimo iri ni ijambo yako yavuze muri handover nyuma y'ukwezi mu kwezi kwa kane muri ibi byose numvise ko nta na kimwe cyakozwe yaba ayo mategeko ntajye bavurwe byose ntirwaserera yaba abo bana ntabigeze batangira ngo bakineho ngo habayeho gushwana n'ijabo baratongana karahava divizio zitandukanye divizio ko nta na kimwe kigeze kiba ya gatatu ariko nta muntu utarayiririye imyaka inerega yarishize yeguye n'ubundi manda ye yari mu kwacu nk'ubu ngubu ubajije nka shehe amdani n'urugero wayoboraga ijabo sinzi niba yakubwira ko nk'umuntu wamubaniye nabi cyangwa se wenda batagize ibyo bumvikanaho mu migendekere y'amarushanwa y'abana ari Sekamana ariko uyu musaza inyuma y'amarido erega nubona perezida wa Ferwafa ndakubwiye ngo ari guhangana mu bijyanye no gusinya risanze ari perezida wa Ferwafa yicaye mu biro SG ahari bakavuga ngo mwe muretse ngo turabasubiza bakabasubiza amacu ngiye gutangira ubwo menye icyo ndakubwiye ngo mu gihe cyose ku ngoma Ferwafa itaratandukana ngo imenye inshingano zayo ministeri nayo iyizere imenye inshingano zayo Ferwafa itandukane na APR itandukane na Rayon Sport APR imenye inshingano zayo Rayon Sport imenye inshingano zayo Kiyovu imenye izayo ntaho turimo tugana reka tuze turebe noneho turimo turagana ku musozo w'iki kintu hari izo uvuga ngewe nkabona nta n'uruhare iyo Rayon Sport se ko numva ahubwo ivuga ko ngo bayijujubya kenshi iyo Kiyovu nkaba numva ivuga ko bahora bayijujubya kenshi izo kipe zagira icyo zihuma uwabyumvise yumvise impamvu nazishyizemo reka tuze tugane no ku musozo noneho turebe hakorwa iki tuzahora twegura muri ako kajagari uyu munsi hari uyu munsi Degore yaraje ngo ngiye gushyiraho ngo shampiyona y'abana b'imyaka 15 nawe yaravuze ngo nzegura ariko arwana umuhererezo ngo haze manda ya kabiri Sekamana hasi mu kwakana araje avuga ngo habaye covid nawe arinze yigendera uretse ko na minisiteri rimwe na rimwe muri iyi mikino nge nayo ndaza kwegara ko mu cyakorwa reka tuze turebe noneho icyakorwa kuko nayo iri kubeguza ariko nayo hari ikintu itakoze
iraho ngaho umwaka wose uri gusoye nta mikino irahugira mu kweguza abantu gusa reka tubanze dutumika ariko nibutsa abantu ko Detrex ikomeje kubafasha ku kwirinda coronavirus ni antibacteria iyi ni isabune yica virus mu buryo bwihuse bworoshye wayikaraba n'umubiri wose mukoromeze kandi mukoreshe Airtel okay ya isanzure ijano habwe iminota 40 hari ni ry'itanu ni ya 200 na kanyenyeri 255 akanyenyeri rimwe urwego ubundi ugahitamo ikunogeye naho rere frame hari ikintu ugeze gukomozaho uhita unyibutsa ikintu burya aba buri n'abasaza twaraguwe n'uko ngo kunyita umusaza ari ikintu ugira buryo babati rero muzehe reka uyu musaza we president hirya bati ariko turacinyamo umwana ukiri mutoya ajya mukoreramo ajya mukorera ajya mukorera ariko amukoreramo atari no kumukorera niwe tuzajya dutuma niwe ushabutse azajya duha raporo y'ibiri muri iri yanzu kandi ugasanga abo bashaka raporo sinabo zigenewe zigenewe zigomba kugerwaho ariko nyine mu Rwanda niho hantu federasi ijobora guha raporo CREB urumva ukavuga uti Leon Dasi ari isanze ariko reka abe president pitabe umunyamabanga we hawe yakambere uyu munyamabanga nurugero ariko natangaga Peter rwose ibyo nakagombye gukora akabikora kabiri mu nshingano ze byose kuba akabijyana naho bitagenewe reka nkubwire mu bamuntumyeho nyine reka nkubwire se kamana yabivuze neza muri discours menye yarazi ko byoroshye ati abantu bose bafite aho bahuriye n'umupira tuzabegera duha umwanya ba nyirubwite anavuga ko rwose azegera n'abayoboye Ferwafa mu gihe cyo hambere mu myaka y'abantu iki abantu banyira umupira wacu duhere muri Ferwafa nyine ni umuntu umaze imyaka 18 simbivugira ko yeguye atari ku kibuga ngo aje kuyobora wagira ngo yabugiraga kuri YouTube atageraga kuri Instagram urumva rega nutwo dutse nubwo butiriganya bubamo kuko buryo ujya kuyobora ikintu uzi ubutiriganya bwakibaye mu mwaka ushize n'uwawubanjirije ku buryo uzamenya uburyo kizabije aho weshuwe ugakubita ibipfukamiro ukongera ukabyuka ugakomeza ukabuze uti FRM wayoboraga ubushize nabonye bipfira ahangaha umupira wacu n'uwamubanjije byapfiraga ahangaha ngo ubikontrole uvuga uti ndamenye uko bikurikira igihugu gishobora gusohora miliyoni enye ku kwezi zigahabwa inserte useni directeur technique sans papier utaratoje ahantu naha uriya yari umusans papier sans papier sans papier ariko mu rwego rwa rw'ibya directeur technique ntabwo mvuga iby'amashuri nibyo twatomoraga umupira wacu n'ahantu ikipe y'ikigugu y'icyitegererezo ifite abarejanderi ba Jimmy Mulisa bicaye aho bakarekezi bande suko basabira akazi hajyaho nabandi ikipe nka APR ishobora gufata umuntu inserte eto tutazaho yakinnye ngo ni SG ni ushinzwe ubuzima ni ushinzwe recruitment se kuki tubuje recruitment tabivuga ni ushinzwe recruitment kugezana n'ubu ikipe nka ahubwo buretse utararenga icyo kwese tuzi nka Karikezi Olivier byo yakoreye APR Jimmy Mulisa byo yakoreye APR Gatete Jimmy byo yakoreye APR basi byo bakoreye APR uretse no kubaha imirimo bashobora kujya ku kibuga APR yakinnye bakagenda nkuko ndayisaba rewo ni dasi yakigiyeho mu mukino wa APR umupira wacu bakicara ahantu bakicara pase burengo nange nicaye imvura ikatunyagirana cyangwa se umubonso nta kigenda utazi n'ibyo umupira w'amaguru akamujwigiriza cyangwa akamusunika ku muryango yaratsindiye ibitego na gategu APR football club umupira wacu ubwo ndimo ndagendera kuri ijambo se kamana yavuze abantu mu mupira nibo tuzazana umupira wacu reka nkomeze ni umupira ikipe nka APR bishaka amatsinda ifite abarejanderi kubera uwo eto bahaye ikizere SG from nowhere simbivuge gutyo rwose yiyambaje Raju baragiye muri Kenya muri Gor Mahia bagiye gukina cumi muri sari hariya karekeza ari hariya sirengo ari hariya muri Kenya babizimana Didier basigaye hano cyo kubuta kigarukaho Rudif ari hariya yatangiranye n'ikipe no mwishyamba arimo Raju wenda yarakinnye wahanakaza abandi
ariko kuyihe level y'ubutoza kireka niba aragiye kwikorera imizigo nibyo nkubwira rero umupira niba uhe banyura umupira oya noneho ni wa mupira umufana runaka runaka ngo nuko ngo aririmba aririmba ngo asebya Rayon Sport n'urugero aririmba indirimbo zisebya Rayon Sport cyangwa se umufana wa Rayon Sport aririmba indirimbo zisebya APR ashobora kugira gaciro kurusha Kayiranga Baptiste wakiniye Rayon Sport umufana runaka karusha gaciro Kayiranga Baptiste wakiniye Rayon Sport gute saho ngaho yampaye nka data vuga ibintu mu nsoragira ngo mvuga amazina harye none se Baptiste ntumuvuze Baptiste ntumuvuze naba ngiye kubukira imbehe y'uwo mufana kandi nawe arahahahira naba ngiye kumwubikira imbehe rwose umupira niba wuhe banyira umupira ariko ikiriho ni ikintu cyumvikana Sekamana niwe wabyivugiye neza tugarutse ku ijambo rye nundi uzaza tuzamwibutsa ibyo yavuze baba bafite nta muntu ndabona wiyamamaza ku bipapuro imigabo n'imigambi ari mibi nta numwe ariko umupira w'amaguru ufite ibibazo bikomeye cyane bikomeye ariko cyangwa se berure bavuge ngo ninaho berure bavuge ngo nta uhari ubundi ninaho uwo umupira urahari none se nyine niba tumaze kuvuga tuti bakarikizi barakinye basibo barakina ba Baptiste barakina bandi nabandi barakina ba Désiré barakina bakinira ayo makipe yo mu Rwanda bavaga hehe iyo uje bibi kibazo urumva iyo uvuze bibi kibazo iyo uje bibi kibazo ahubwo batangira kumira nk'abaguheje hanyuma rero hakorwa iki cyakorwa do twigeze gukomoza ku buryo abayobozi bajyaho b'uwo mupira ko turi mu mupira maguru icyambere ubundi cyakagombye guhera kuko ese ubundi abo bayobozi b'uwo mupira bajyaho bate urumva kuko buryo ikintu cyose gitungana kuko haravugwa bamurangwa ejene kuko ntabwo ntabwo ndimo mbona Marcel ayobora manda irangire mu kwa 10 haba amatora Marcel wo muri Espoir ruguririya nawe ntazi yaturutse mu by'umupira maguru ahubwo nawe ashobora gutoraga itegeko rivuga ko abanyamuryango bashobora gushyiraho amatora mu kwezi kumwe ariko itegeko rega itegeko se kuri kurwaho n'abantu murangwa ejene nabonye yongeye gusirikira mu mitwe y'abantu umuntu wize wakinnye bose yabaye mu Rwanda sinzi nawe nibe rega none se ubu ngubu amazi igihe muri administration z'ikipe w'itegeko rero bimwemerera ariko se itegeko ntirishyirwaho n'abantu rigakurwaho n'iri murenze abudara ntiyaje mu igare habura ukwezi ngo habe turu di Rwanda ngewe nta muntu yaravuye muri ikipe nta muntu ngiye kuvuga ngo ajyeho cyangwa se uyu n'uyu ngo ajyeho cyangwa hajyeho uyu ngwe ariko ujyeho umupira n'uyoborwe n'abanyiri umupira ujyeho azajyeho ngewe ujyeho azajyeho mu buryo bukurikije amategeko apana ibyo kuvuga ngo uyu muntu ngo yari mu ntare ukumva uruhererekane rw'intare rumaze imyaka n'imyaka nikorirwa ruyobora umupira w'amaguru mu Rwanda nyamara wareba umusaruro byagezweho ukawubura binyuze ku kuntu bajyaho ububona nabyo bidafututse ariko none se niba ari yifite abantu reka mvuge ijambo rigira riti nibareke gutuma umuntu intumwa mu mupira w'amaguru ngo ize kuwugenzura atari kuwuteza imbere bimeze nk'aho umuyobozi ugiye kujyaho aje gukorera abantu runaka ataje gukorera iterambere ry'umupira w'amaguru ariko no kugenzura bigaragaza ko hari ibigiye gukemuka muri uwo mupira numva bitaba bibi kugenzura ku nyungu z'umuntu runaka z'abantu runaka nicyo nshatse kuvuga kukubona gukorera abantu runaka gukorera abantu runaka ukabaha raporo ukaba uri gukora mu nyungu zabo usinya lisansi y'umukinnyi mwese muhari mugategereza uburenganzira utavuye muri Ferwafa amategeko agashyirwaho akainterpretwa en faveur y'ikipe runaka cyangwa se y'umuntu runaka okay reka duhita tunabisoza tunabishyiraho ubwo ikindi kintu se kamana atazibagirwaho ni ikintu cy'abanyamahanga kuko efure abanyamahanga ubundi ipfundo ni iryo ngiryo uko abayobozi bajyaho kuko abayobozi baramutse bajyaho mu buryo bwa nyabwo budafifitse abanyamuryango bakitorera umuyobozi wajyaho yakora avuga ati nyamara abayobozi abanyamuryango baranyuzamo ijisho niba na ngombwa banyaguza igihe kitaragera ariko kuko umuyobozi ajyaho atashyizweho n'abo banyamuryango batamye igihe yagiriyeho akora uko yishakiye kuko abanyamuryango nta ruhare baba bamufite uziko nagiye mu nteko ntibemeranwe kuri raporo y'umutungo bakavuga ngo bayitorere none se reka duhere kuri raporo y'umutungo barayitorera cyangwa reka duhere kuri icyo twahereyeho
kuki abanyamuryango babwi kuki abanyamuryango kuki abanyamuryango babwiwe ceceka ngo ntimugire icyo mubivugaho kuba umunyamuryango runaka wa federasiyo yavuga ati ngiye ubuyobozi ubwegure bw'umuyobozi runaka watuyoboraga nabwakiriye ntya byari bikwiye ko bigenda gutya ko yegura cyangwa se ku giti cyanjye ntiyarakwiriye kwegura hari byari icyo ni ikintu cyatuma niba ari na ministeri yabikoze cyangwa niba ari n'undi wabikoze babwira abanyamuryango ngo nimuceceke mwere gukora reaction ku bwegure bw'umuyobozi wa federasiyo. Amakipe akomeje imyitozo APR nayo ejo yapimishije abakinnyi ubwo n'indi club yari yasigaye itarapimisha nabo bagiye gutangira urugamba ntabwo bakererewe.